Yesu mugoro mwiza rero reka tubahe ikaze muri kiganiro n'abanyamakuru n'afite cyanyuma cy'uyu munsi twishimiye kwakira ku Rwanda rw'u Rwanda umutoza Anacle ndetse na Arsene coach mugeze muri ku mukino wa nyuma mutsinze ikipe ya Maroc mu mukino nayo bigaragara ko byari bigoye ngira ngo u Rwanda rumaze iminsi mu ntambara yo mu kibuga ariko ruyitsinda kugeza aka kanya Ya murakoze cyane nibyo n'ukuri nkuko nubundi bisanzwe ndashima buri byiza byose biturutse kubera ibintu byo byakoze ndashima rero uburyo navuga abakinnyi banje uyu munsi bitwaye kubera ko wari umukino utoroshye cyane gukina na Maroc ni ikipe navuga ko imaze iminsi tureba baratwize mubonaga ko uburyo buri tactique amayeri yacu yose menshi bari bagejeje kuyafunga ariko natwe byadusabye kugira ngo tube twakiga uburyo bwo kugira ngo tube twashe kubatsinda mwabibonye ko dufite umukinnyi wacu nimero 14 bita mbese tunguye bari bakoze ama block menshi kugira ngo muze gutera so byadusaba kugira ngo dukoreshe impande zacu mu nguni aho bita abiri kandi mu byukuri byakunze navuga ko rero ibintu byiza cyane kubera ko abakinnyi bumvise consigne twabahaye nubwo umukino utari woroshye twagenda igitego kimwe ku kindi ariko bije kurangira umukino tutsinze rero twari mu byo kwishimira cyane muri rusange Arsene kuri mwebwe nk'abakinnyi y'insinzi yabasabye imbaraga kuko byagaragaraga ariko se ni kiwiyumvamo aka kanya ibyiyumviro byawe uyu munsi ibyiyumviro byanjye uyu munsi ni ukuvuga ngo icyumviro cya mbere nuko ngeze kuri finali ubwo icya mbere nuko ngeze kuri finali cya kabiri nuko ngomba gutwara igikombe ubu ni ukuvuga ngo kuri mwebwe nk'abakinnyi igitekerezo cyatangiye kuba igikombe murabikura hehe ko wenda mutana hamwe amahirwe muri tanga esprit tuyikura kuri federation handball ndetse n'abatoza bacu ko buri munsi baratuganiriza amanywa nijoro tuba turi kumwe buri kanya Coach Arsene avuga ati igikombe ngira ngo ni esprit muri ekipe muri rusange nibyo koko dutangira irushanwa twari twarihaye intego birumvikana kurenga amatsinda buri iyo umuntu arenze icyiciro kimwe uhita witwa intego twa dufite intego yo kubanza kurenga imikino yo mu matsinda twamara kwirenga tugakina umukino wacu wa kimwe cya kabiri intego yacu rero uyu munsi umukino wa kimwe cya kabiri turayirangije tugeze kuri finali ikipe tuzakina ni Egypte twarakinnye mu mukino wacu wa mbere iradutsinda ariko buri umukino wose ugira ukusa nta mukino usa n'undi uko bageze umwanya wo kutwiga natwe niko twageze umwanya wo kubiga kuko barabantu twadukinnye bwa mbere dukina na Syria y'Abarabu rero kuba tugeze ku rwego rwo gutsinda Abarabu tukaba turi gutsinda Abarabu biravuga ko turimo tuzamuka neza cyane icyo rero navugana na Saba ndetse n'abanyarwanda muri rusange nuko bakwiye kuza kudushyigikira kuri finale ku intego yacu nuko igikombe cyanasigara n'ahangaha niyo ntego yacu kugira igikombe gisigara mu Rwanda dusaba rero ndetse n'inzego zitandukanye n'abayobozi ari ministeri ko badufasha n'abanyarwanda muri rusange kuba bazaza kuwa kabiri kudushyigikira ni ukuri ijwi ry'uyu munsi ryabo ryageze icyo rikora rikomeye cyane ko mwabonye ko hari aho byageze umurindi w'abafana ugira icyo utanga icyo rero tubasaba ni uko abantu bose ndetse n'itangazamakuru namwe tubasaba ko mwakangurira abanyarwanda kugira ngo kuwa kabiri ku isaha ya saa moya bazabe barahangaha baze bashyigikire ikipe yabo kandi koko turizeye ko abana bacu bazakomeza kuduha ibyishimo aramutse ari ikibazo umunyamakuru afite twa cyakira sino tukaza kibazo kocha inaonekana timu haikuwa rahisi ya Morocco lakini umeweza kufanikiwa kupata ushindi na kuingia hatua ya fainali hebu tueleze umetumia mbinu gani mbinu ambazo umetumia kuweza kufika fainali na unawaambia nini hasa mashabiki wa timu ili wao wengi kushangilia mechi hiyo ambayo ni historia ya Rwanda kuandika fainali mwaka huu endapo tutashinda Asante sana. Yaani kwanza nashukuru sana wachezaji wangu kwa kazi waliofanya leo. Ilikuwa kazi ngumu, ilikuwa hatari sana kwa juu. Timu hii ya Morocco ilikuwa timu kali, walikuwa wasoma mchezo wetu. Walikuwa wasoma wakiwa wanafunga hizo. Na sisi tumetumia sasa mbinu za kutumia hao wing. Wachezaji wenye wanacheza wing players ndio wao walikuwa wanatumia na nguvu sana. Kwa upande mwingine, yani tulikuwa tunatumia nani kuharakisha mchezo. Kukiwa tukaenda nao walikuwa wanatuzoea ndio maana tumeharakisha mchezo tukakimbia sana tupate goal mapema. Hii inakuwa ni historia kabisa. Ina historia kwa handball ya Rwanda, ina historia kwa East African Community na kwa wananchi wote. Ndio kusema tunahitaji washabiki wote wakuje sasa tukue wote pamoja. Wakiwa hapo wanatupa nguvu na sisi tunaendelea sana. Sisi tunataka beba kombe. Tunataka chukua kombe hapa, ikue hapa Rwanda, ikae hapa Rwanda. Asante sana. Labda swali la pili. Imeonekana wakati timu ya Rwanda inacheza kuna mchezaji ambaye ampiga mpira wakati anafunga lakini nikapiga nani kichwa alafu baada ya kupiga mpira ukaingia lakini refa akakataa. Hebu tueleze labda huo ufundi kwa makocha labda na wafundi ambao wanafahamu mchezo huo. Je, haikuwa halali?
kwa mchezo wetu sasa kuna sheria mpya hizo zimeanzia kwa nani kwa kuingia Julai ndo sheria ya mpya ni kusema wewe mfungaji au mchezaji ukiwa unaenda funga ukimpiga mpira kwenye macho goalkeeper kwenye sura ni lazima wewe unapata 2 minutes ndio maana wamekataa na goli yetu hiyo goli ilikuwa imeingia yani wakataa ndio kutumia sheria hiyo ya mpya tu sasa sheria zinabadilika kila mwaka sheria zinabadilika hiyo ni sheria mpya wametumia mchezaji wetu akimpiga mpira kwenye sura ndio maana wamekataa goli hiyo tena wakampatia na 2 minutes suspension ndio hiyo inakuwa ni sheria mpya Mrakoze cyane coach mugoro mwiza rero Mrakoze cyane